Umusore banze kumukopa irindazi, akubita umucuruzi baragoboka. Bitagarukiye aho, anavuga amagambo akubiyemo ingengabitekerezo ya jenoside. Nyamara ngo akarenze umunwa karushya amagara. Uwarwanye bamwimye irindazi dore ngo imbere yanyu yitwa Safari, nawe wamwimye irindazi nawe yitwa Gadi. Ninde nkayo Emmanuel niwe watabaye ntiyamukubita. Amakuru dukuye kwa Samu Kabira aratubwira ko mu karere ka Nyamasheke umusore akurikiranyweho kuvuga amagambo arimo ingengabitekerezo ya jenoside nyuma yo kwimwa irindazi n'amafaranga 100. Umusore yitwa Safari Bahati w'imyaka 30 y'amavuko wo mu murenge wa Shangi mu karere ka Nyamasheke ari gukurikiranwa nyuma yo gukekwaho kuvuga amagambo arimo ingengabitekerezo ya jenoside nyuma yo kwimwa irindazi naryo yifuzaga ko bamukopa. Ibi ngibi byabereye mu kagari ka Mugera kuri tariki ya 20 Nyakanga 2026 agana saa 3:30 z'ijoro. Amakuru avuga yuko Safari Bahati yagiye ku mucuruzi witwa Gad amusaba kumukopa irindazi. Uwo mucuruzi yamubwiye yuko adashobora kurimuha ku mwenda. Nyuma yo kurimwima rero, bivugwa yuko Safari yahise abwira uwo mucuruzi amagambo agira ati: "N'Abatutsi barabisize", amagambo atari meza rwose. Bityo rero ngo akaba yicwende n'ikoga. Amakuru akomeza avuga yuko atari ubwa mbere uyu musore avuze amagambo nk'aya ngaya y'ingengabitekerezo jenoside, kuko bivugwa yuko ari n'ubundi yigeze gusaba uwo mucuruzi amafaranga 100 y'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ajye kureba umupira, nabwo ngo ayo mafaranga arayamwimye, ahita amubwira amagambo agira ati: "Abatutsi barabisize". Nyuma yo kuvuga ayo magambo kuri iyi nshuro, Safari Bahati ngo ashatse no gukubita Gad, ariko witwa Ninde nkayo Emmanuel wari uri hafi yaho ahita ahagoboka amubuza kumuhohotera. Nyuma y'ibyabaye, kino kibazo bagishyira inzego zibishinzwe, maze Safari Bahati atangira gukurikiranwa ku magambo akekwaho kuba arimo ingengabitekerezo ya jenoside. Kugeza ubu ngubu iperereza riracyakomeje kugira ngo hamenyekane neza uko ibyabaye byose byagenze n'icyo amategeko ateganya kuri iki kibazo. Gusa uyu Safari none ahangaha, nk'uko muri kubibona kuri screen yanyu, ubu ngubu akaba ari mu maboko ataraye. Ngaye nguko rero, twige kurinda umunwa wacu kandi tuvuge ibyubaka, ibitubaka tubirwanye burundu, dutanga amakuru ku gihe, niwo muco. Mbabwira ni Karagace munye na cyarimwe Nyabari Obedi rangi n'isoko y'amakuru wari uteze amatwi. Obi Time.